tunejejwe mu mutima wacu ko nabwo bwongeye gucya turi bazima, turashima Imana. Mu mashimwe ntiyo dukorwa n'isoni kubera ko niho Imana yacu yongera kumenya ko tuyikunda. Turayishimiye rero ko bukeye n'ubundi ni muri studio ya Holiness Kamonyi, twongeye kunezezwa n'Imana mu mutima wacu ko yeyuye ikirere kibi mu gicuku hanyuma bukaba bukeye. Kandi nkuko bisanzwe n'ubundi ni Pastor Ernest ugira shebuja wifuje kongera kubaganiriza. Kino gitondo turashimira Kristo wemeye akaba igitambo, turashimira Kristo wemeye kuba incungu y'ibicumuro byacu. Twari dupfuye, njyewe nari mpfuye n'abandi babyiyiziho, kubera iki? Twari turi abanyabyaha, twari turi mu nzira zitarizo, ariko Yesu atubonye twigaragura mu ivata aradutabara. Mbere yuko rero tuganira ku ijambo ry'Imana rivuga ngo ibyo ushaka ko abantu bagukorera bikorere mugenzi wawe. Iyo niyo ntego y'uyu munsi muri iki cyigisho. Ibyo ushaka ko Imana igukorera nawe bikorere mugenzi wawe. Ni insanganyamatsiko abantu benshi bajya bakunda gutindaho bakibaza se nge nakora ne byagenda gute muri uyu murimo. Ariko usanga abantu benshi bakora ibintu igice, ugasanga umuntu arakora ariko ntagere ku cyo Kristo ashaka ko ageraho. Ukabona yakubwiye ibyo azagukorera ukajyaho gakora ariko ntubirangize, ukabona biratinda, ukabona ntibigerwaho. Ariko Bibiliya yavuze ngo ibyo ushaka ko Imana ikora nawe bikorere mugenzi wawe. Nicyo tugiye kuganiraho. Bazumva iki kiganiro kuri televiziyo ya Holiness Kamonyi nabo bazagira ibitekerezo batanga, kandi n'undi wese uzashaka kugira ikintu avuga kuri topic cyangwa se kuri insanganyamatsiko azampamagare tubiganireho rwose, kuko ni ibintu birebire. Usanga umuntu wese ashaka ko bamugirira neza, nanjye bimbaho nawe bikubaho. Ariko ni gute ibyo wowe ushaka ko Imana igukorera kuki utabikorera mugenzi wawe? Mu bigaragara aha rero ibyo ukora byiza bikorera abandi nibyo nawe Imana igusubiza. Niyo mpamvu usanga abantu benshi duhara mu gihirahiro, ugasanga umuntu ntari kubona ibyo we akeneye kubera ko nawe atabikoreye abandi. Urugero ndaza kurubaha ko usanga abantu benshi Imana igirira neza badashaka kubigirira neza n'abandi nabo. Iyo dusomye muri Bibiliya muri Matayo ibice 18 umurongo wa 19 kugeza kuri 35 tuhasanga inkuru z'umuntu. Yari umuntu wari mu ideni, yari umuntu umwami yahaye ibintu ariko ntiyamwishyura. Noneho igihe kiragera cyo kugira ngo ajye kwishyura, aragenda arapfukama, aragenda aratakamba, aragenda avuza induru. Umwami amurebye aravuga ati reka uyu muntu wamubabarira. Umwami aramubabarira. Ariko nusoma iyi nkuru, impamvu mbabwira ibi ngi ni ukugira ngo tumenye ibyo turimo gukora mu bihe nk'ibi ngibi, tumenye uko turimo kugenda twitwara muri uru rugendo. Uwo muntu ni inkuru ndende, ni amateka. Nusoma Matayo 18 uhereye ku murongo wa 19 ugakomeza kugeza kuri 35 urasanga izo nkuru z'uwo muntu. Hanyuma umwami kubera ko yabonye gupfukama kwe atakamba aramubabarira. Ariko ikintu gitangaje, aricyo kijya kintangaza bakozi b'Imana, abakristo bagenzi banjye, uyu muntu agiye asubiye mu rugo ahura n'umuntu nawe muri mu ideni. We arangije aramufata aramuniga, aramufata aramukubita, aramufata aramuhondagura, ati nyishyura. None harimo ibibazo bibiri nshaka kwibaza cyangwa birenze bibiri. Ni gute umuntu yibagiwe ko we bamugiriye neza bakamubabarira ideni, none akaba agiye gufata umuntu akamuhondagura kubera ko muri mideni, kandi wenda ushobora no gusanga iryo deni amurimo riri munsi y'iryo bamuhariye, y'iryo bamubabariye. Niyo mpamvu navuze ngo ibyo ushaka ko Imana igukorera nawe urasabwa kubikorera mugenzi wawe. Hazabamwe ibibazo ndabizi ku bazabyumva ibi ngibi tuganire tubazanye ibibazo, ariko usanga abantu benshi mu matorero menshi bashaka ko Imana bagire neza. Niyo turimo gusenga tuvuga ngo mwami tugire neza, ariko tukibagirwa ko hari abandi bantu nabo bakeneye neza kandi turutse kuri wowe. Imana ntabwo turayibona, ntabwo Imana tuyibonera mu byo ibi byose dusenga, tuyibonera mu bantu tubanye nabo. Nimba ubanye nabi na mugenzi wawe urimo urahemukira Imana, nimba utarimo kugira neza mugenzi wawe urimo urahemukira Imana.
bivuze ngo iki rero? Imana yanjye iri muri wowe, nawe imana yawe iri muri njyewe. Bivuze ngo iyo ungiriye nabi uba ugiriye nabi Imana, kuko Imana Bibiliya iravuga ngo naremye umuntu mu ishusho yanjye, niko itangiriro rivuga. Bivuga ngo turi ishusho y'Imana. Nivuga ngo niba ndi ishusho y'Imana rero ukaba utarimo kungirira neza, uyu munsi wa none ufite urubanza. Ntabwo uzagira neza Imana utabonye warigize ukungirira nabi. Wengirira neza nanjye nkugirire neza. Niyo mpamvu uyu munsi dusabira abantu kugira ngo bamenye agaciro ko kuba mu nzu y'Imana, kuko uyu munsi dutandukanye n'ibyo abandi bantu barimo kugenda bakora, dutandukanye n'ibyo abantu bataramenya Imana barimo kugenda bakora. Nabaho urugero nk'uyu munsi wa none urimo gusanga umuntu mu rusengero akeneye ko bamugirira neza, ariko mu kujya kumugira neza komite igaterana avuga ngo uriya muntu arifashije, kandi wajya kureba no mu byiciro bwite bya leta bifasha abantu, uwo muntu ntago bimuzi. None nimba uwo muntu ari mu rusengero asengeramo mukaba mumaze kumuteragirana, muribwira ngo Imana iri mu ijuru irimo kureba ibyo uwo muntu muteragirana izagenza gute iryo torero? Ni urugero rwa hafi. Nimba uwo muntu atari mu nzego bwite za leta batanamuzi nubwo ari umuturage, ariko ni umukristo wo muri urwo rusengero, arakennye, arashonje, araburaye, ariko uyu munsi wa none komite nijya kumwiga baravuga ngo ya uriya ni mu mwihorere. Niyo mpamvu nabwiye ngo ibyo ushaka ko bakugirira, nimba ari we muyobozi w'itorero, nimba ari we muyobozi w'itsinda, menya ngo ibyo uri gukorera uwo muntu mubana adafite shinge na rugero, ibyo Imana ibiheraho ikaza ikavuga ngo aba bantu bafashe umuntu wanjye, ko uwo muntu ni umuntu w'Imana, ni umwana w'Imana. Urasabwa rero kugira ngo umenye ngo ibyo ukorera uwo muntu ushumbye, ibyo ukorera uwo muntu ubanye nawe biragarukira hehe. Banza urebe uwo muntu ari mu ishusho y'Imana, uwo muntu ni umukristo mugenzi wawe, uwo muntu ari mu cyiciro wenda cya kabiri cy'ubudehe, ariko nimba leta iri gufasha mu cyiciro cya mbere cy'ubudehe akaba uwo muntu ari mu cyiciro cya kabiri, ko wowe uri umufatanyabikorwa na leta wafashije uwo muntu, ko ibyo bizagufasha kumenya ko uwo muntu adafite ababyeyi bamubyaye ku mubiri gusa, ahubwo afite n'ababyeyi bamureze mu mwuka. Iyi nsanganyamatsiko ivuga ngo ibyo ushaka ko Imana igukorera. Uyu munsi wa none tuba dushaka kubaka amatorero meza, dushaka kubaka ubushobozi bw'amatorero, dushaka kubaka ubushobozi bw'abakristo, ariko uyu munsi ntago wakubaka ubushobozi bw'abakristo utabashije kureba n'imibereho y'abo bakristo uko imeze. Niyo mpamvu uyu muntu rero amaze guharirwa umwenda, mwumva ikintu gitangaje, yagombaga kugenda ashima Imana avuga ati Mana urakoze, Mana urakoze, ariko ageze mu nzira ahura nawe n'umubereye mu ideni, avuga ati oya ngenda kuniga. None ibyamubayeho nimusoma iki gice muzasanga umwami yarongeye akavuga ati uwo muntu nimumugarure, kandi yari yamuhariye umwenda. Bivuze ngo Bibiliya isoza ivuga ngo Imana data nayo ni uko izagirira umuntu ugirira mwene se nabi. Yabwiye abagaragu uwo mwami mugende mubwire uwo muntu agaruke. Arangije noneho aramufata aramushyira mu nzu y'imbohe, anamwishyuza noneho bya bindi yari yamuhariye. None kuko ari umwana w'umuntu, Imana yo turimo gukorera ibyo ngibyo ntizatwishyuza ibyo tutakoze? Ni ikibazo. Niyo mpamvu uyu munsi wa none rero nifuza gusabira abayobozi, abanyamatorero, abakristo bagenzi banjye, kugira ngo tumenye uburyo umugambi w'Imana ukoze muri uru rugendo turimo gukora. Itorero ni rimwe mu nshingano, itorero ni rimwe rigomba gufasha abanyetorero, ariko hari ubushobozi, hari igihe batari ubushobozi, ariko birasabwa ngo nimba Imana yaduhaye ubushobozi, hari abantu bafite ubushobozi, reka dufashe abo bantu. Nimba leta ifasha mu cyiciro cya mbere, ab'icya kabiri natwe tubamenye, ndetse n'ab'icya gatatu, kuko ushobora kuba mu cya gatatu ariko nta bushobozi ufite. Birasabwa iki rero? Birasaba ngo nimba ushaka itorero ryanjye rikura, rizakura kubera ko hari abantu mbanye nabo muri iryo torero nagiriye neza, imigisha y'Imana ikaza ihereye muri ba bantu twafashije. Nubwo bitoroshye kubyumva, birashoboka yuko harabona batanabyumva kubera ko bumva yuko nyine bagombye kuyobora abantu bisanzwe, ariko umukristo niwe utuma witwa umuyobozi. Umuyobozi bwite bwa leta bubaho kubera ko ufite abaturage bayobora. Niyo mpamvu natwe nk'abanyamatorero dusabwa ngo uyu mukristo ari hano kugira ngo nitwe umuyobozi we,
bivuze ngo nimba ndi umuyobozi we rero ibyo nshaka ko itorero rigira, ibyo nshaka ko ubuyobozi bwanjye bugira, nanjye biransaba kugira ngo mbigirire mugenzi wanjye wa mukristo tubanye mu murimo w'Imana. Niyo nshingano, niko ubuzima bwacu tugomba kubukora. Uyu munsi wa none rero nubwo bitoroshye kubyumva, ariko birasabwa ngo tubyumve, abo tubanye nabo, abo dukorana nabo, umurimo w'Imana tuwagure, dufasha bagenzi bacu, dukorera hamwe, dukundaniye hamwe, kugira ngo Imana Data nayo ibashe kutureba neza. Bibiliya iravuga ngo rero nimba ibyo ngibyo mbikora kugira ngo nanjye nubahishe mwebwe, none mwebwe murimo gukora mute kugira ngo nanjye munyubahishe? Nta kindi kintu tuzakora, nuko tuzafata ibyo twebwe tudashobora kumva ko bitatugeraho. Bari ibyo nge nifuza ko bitangeraho, ibyo ntifuza ko bitangeraho rero naba ari byo nifuriza nuriya mwene data nawe ntibimugereho, ahubwo usanga tubaho ngaho gusa tukumva yuko biduhagije, ariko ntabwo bihagije. Nshuti muvandimwe wanjye, nshuti mukristo mugenzi wanjye, ndagusaba kugira ngo uyu munsi umenye ko Imana dukorera, Imana twiringiye, ni Imana y'imbaraga, ni Imana ifite ubutware, ni Imana ifite ubushobozi. Nituyisaba ibyo dushaka ko abantu batugirira, natwe nidusabwe kugira ngo tubigirire abandi. Umukristo nyawe rero numenya ko mugenzi we yaburaye. Umukristo nyawe rero numenya ko mugenzi we arwaje umwana. Umukristo nyawe rero numenya ko hari ibintu bigomba guhinduka. Bijya bintangaza kuba umuntu ari kwa muganga, kuba umuntu arwaje umwana akarinda avayo. Munkurikire abumva iyi televiziyo, akarinda avayo abanyetoro bataramugeraho. Nyamara hakaba undi bakumva ngo imodoka iramutwaye, ukabona abantu bose barashishikaye, uko murabanura ku butoni mu murimo mukora, ni nako Imana nayo ibireba nabi, ugasanga ibisubizo byacu ntibirimo kugeraho. Nimba tubana na bene data mu murimo w'Imana, reka twe kurobanura ku butoni, reka twe gufata ibice byo kuvuga ngo abane bo twiyumvamo. Oya, twese turabana b'Imana tubiheshejwe n'amaraso. Niyo mpamvu nimba umukristo agize ikibazo, nimufatiye ya mbere mu murengere, mufatiye hamwe. Bakristo bavandimwe rero, uyu munsi turi mu mwanya wo kubashimira abakurikirana televiziyo ya Holiness, kandi twongera kubasaba ngo umuntu wese ufite icyo yifuza gutangaho igitekerezo cyafashisha abanyarwanda, cyatuma itorero rikomera, cyatuma amatorero yanyu akomera, nimuze turacyabaha ikaze mu kivuge, kuko tuzi neza yuko hari abanyarwanda benshi batarakizwa, bagikora ibyo ngibyo, bifuza ko babagirira neza gusa, bifuza ko bahabwa ibyiza gusa, bifuza yuko ibyiza aribo byahabwa gusa. Ariko nimuze tubwire abo ngabo yuko Yesu nawe atazagira icyo abagirira nimba batagirira neza bagenzi wabo. Ari abafite ubwo butumwa rero bageza ku bandi, bafashisha abanyamatorero bagenzi wabo, bafashisha bene gihugu bose, kugira ngo umugambi w'Imana twifuza nk'abanyamatorero tuwugereho, kandi iby'Imana yavuganye natwe muhumure no kubikora izabikora. Ntabwo dufite rero yatangije umurimo mwiza, nirimo kutubwira ngo ibyo njyewe Ernest nshaka ko Imana impereza nimbanze nabyo mbisabire mwene data tubanye muri uyu murimo. Nibwo Imana izongera izindi mbaraga, nibwo Imana izongera ubundi bushobozi, nibwo Imana izongera ibihamya byindi bishobora kuduhindura, bishobora kudutera gukomera. Niyo mpamvu nkwifuriza uyu munsi wa none, Holiness Kamonyi iracyafite umwanya mwiza wo kubashimira abadufasha mu bitekerezo, abadufasha mu gusenga, abadufasha mu gukora share kugira ngo ibi biganiro bigere ku bandi, abadufasha gukora subscribe kugira ngo umurimo w'Imana ukomeze kwaguka. Kubera ko impamvu n'uyu munsi wa none nongere mbibasubiriremo, niyo covid yakomeze igakaza umurego nk'uko isi yose ifite ibibazo, ariko turimo turasenga. Muhumure, ntabwo abanyarwanda bazanirwa kumva ijambo ry'Imana. Mu mpande zose ijambo ry'Imana ririmo kwamamara. Utazaryumvira kuri televiziyo ya Holiness azajya ku zindi televiziyo, utazaryumvira ku zindi televiziyo azaryumva iryo yabwiwe kera, yongera aryuze arigarure mu mitekerereze ye. Kino gitondo rero sinabura gushimira ko abantu benshi barimo barasenga ngo Imana idukize iyi COVID-19, dusubire mu buzima busanzwe, twongere twubaha Imana turi kumwe. Kandi biravuga ngo nimukiranyirize guteranira hamwe. Nubwo turimo gukorera ibiganiro muri studio, ariko dukeneye no kubikora mu materaniro, tugasura amatorero, bakaduha ibyifuzo, bakaduha
ibitekerezo. Covid nirangira n'ubundi niko kazi tuzajya dukora, tuzajya dusura amatorero, twumva ibiganiro byabo, twumva ubuhamya bwabo, kandi n'abazajya babishobora nabo bajye baza, tubahaye ikaze kuri televiziyo ya Holiness. Ndabashimiye rero muri iyi minsi itatworoheye, yaguma mu rugo, yaguma mu karere, ariko muhumura Imana yacu iracyashoboye, iracyitwa Imana, niza kudutabara ntawe uzayitanga imbere. Murakoze, ndabashimiye rero. Mwami Imana akomeza abanezeze, cyubahiro gikomeze kibe muri mwebwe, cyo gukomeza gukunda Imana mu izina rya Yesu. Amen.